Mwami w'abami turagushima, mwami w'abami uhabwa icyubahiro, mwami w'abami nta yindi mana ihwanye nawe, uri mwiza ibihe byose, amaraso yawe tuyagahaye agaciro, umubiri wawe tuwuhaye agaciro mwami, nimba turiho turiho kubwo witanze, nimba turiho turiho kuko ari wowe mwami Imana, wemeye guca mwami Imana Kwa kwambara ibicumuro byacu byishiraho kugira ngo twebwe tubashe kuba bazima uyu munsi turidegembya kubera kuko twahawe agaciro mu mubiri wa Yesu twahawe agaciro mu maraso ya Yesu turagushimiye kubimaze gukorwa ahantu turagushimiye mwami Imana kubigiye gukorwa imbaraga z'umwuka wera kuri uyu munsi wa Pentecoste mana ziri hano ziri hagati yacu ari yo mwami Imana tuzisabye kugira ngo ukomereze muri uyu mwuka mwami kandi byishimo n'umunezero bikomeze mwami bitugaragareho nk'uko cyakirimo cy'umuriro bwagaragaye ku ntumwa mwami zari mu cyumba cyo hejuru uyu munsi natwe mwami turi mu cyumba cyo hejuru kandi mwami turi busoke tuvuga gukomera kwawe tuvuga mwami imbaraga z'umwuka wera tuvuga ko tutasinze tuvuga kuko mwami hari ibyo wakoze muri twebwe urakoze uragahora ku ngoma y'ubwami tugukomeye amashyi mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze amen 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 dukomere imana yacu amashyi menshi tubikomere imana murakoze cyane haleluya fasha tuzamura amaboko imbere y'Imana yazamure neza haleluya umunsi wa Pentecoste dusoma ijambo ry'Imana 11 mu rwandiko Paulo yandikiye abikorinto umurongo wa 23 aravuga ngo nuko icyo nahawe n'umwami wacu kumenya nico nabahaye namwe yuko Umwami Yesu ijoro bamugambaniye yenze umutsima uri hariya akawushimira akawumanyagura akavuga ati uyu ni umubiri wanje ubatangiwe muje mukora mutya kugira ngo munyibuke n'igikombe akigenza atyo bamaze kurya ati iki gikombe ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye ahantu ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye wongera ugira isezerano rishya uyu munsi mu gihe wakira amaraso ya Yesu isezerano rishya ryo mu maraso yanjye muje mukora mutyi uko muzaja munywera kugira ngo munyibuke uko muzaja murya uwo mutsima mukanywera kuri icyo gikombe muzaba mwerekana urupfu nukongera kwerekana urupfu kwibuka uko Yesu yapfuye urupfu azira wowe anzira njyewe mwerekana urupfu rw'umwami Yesu kugeza aho azazira nicyo gituma umuntu wese uzarya umutsima w'umwami wacu cyangwa uzanywa ku gikombe cye uko bidakwiriye abandimwe twinire uza sugupfa kurya no kunywa ngo azaba azagibwaho n'urubanza rwo gucumura ku mubiri n'amaraso y'umwami nuko umuntu yinire yisuzume abone kurya kuri uwo mutsima no kunywera kuri icyo gikombe kuko upfa kurya kanywa atitaye ku mubiri w'umwami abaririye kandi abanywereye kwishiraho gucirwaho iteka ndetse nico gituma benshi muri mwe bagira intege nke abandi bakarwaragura abandi benshi bakaba basinziriye mva kuri 31 ariko twakwisuzuma no muri aka kanya wisuzume mwuka wera ari muri wowe ariko twakwisuzuma titwagibwaho n'urubanza
Reka Pastor Isaac asengera umubiri wa Kristo. Umubiri wa Kristo. Pastor Jean Paul nawe asengere amaraso ya Kristo. Nta mwanya dufite wo kubiganiraho ngo igihe dumanyagura umutsima tuba twibuka ukuntu umubiri we wamanyaguwe ukubitwa usuzugurwa kugira ngo tugire imibiri mizima. Igihe tunywera ku gikombe ngo ni isezerano rishya maraso ya Yesu, ayo ni amaraso Satani atinya kandi yaramuhemuye ku musaraba. Reka batusengere nyuma yaho umuhango mwiza tuwukore. Mana mu izina rya Yesu Kristo uja kuja mu ijuru wasangiye n'abigishwa bawe umutsima, waravuze mu ijambo ryawe ngo urya kuri uyu mubiri wanjye tazagerwaho n'urubanza. Mwami, iri ni isezerano wadusigiye, uravuga ngo dusangire uyu mubiri wawe kandi ngo tuja tubikora buri gihe kuko ari isezerano ryawe, ngo kugeza umunsi mwami mana uzagaruka tuzabana nawe tugasangira vino yo mu ijuru. Umubiri wawe uru ni urwibutso, uyu ni umugati mwami mana usanzwe, ariko iyo tuwurya muri iki gihe tuba twibuka gupfa kwawe, umubiri wawe watanze ku bwacu, ubuzima bwawe watanze ku bwacu, gupfa kwawe, kubambwa kwawe mwami Imana, kubabazwa kwawe, tuba twibuka imibabaro, tuba twibuka gucungurwa kwacu, tuba twibuka uko witanze kugira ngo twebwe mwami Imana tubone ubugingo, tubone agakiza. Reka buri muntu wese uri buryo uyu mubiri yumve mwami Imana aguwe neza, umunezero wo mu ijambo ryawe ube muri we, ibyishimo biva kuri wewe kuko mwami Imana uri ibyishimo byacu. Reka buri muntu wese urye uyu mubiri yumve ibyishimo mu buzima bwe, yumve ibyishimo mu mutima we, yumve hari impinduka, yumve mwami Imana hari bibaye mwami Imana bihindutse mu buzima bwe. Reka uhindure kubera kurya umubiri wawe ari ryo jambo ryawe Data. Urakoze kuko ubyumvise kandi ubidukorera mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Urakoze Data wera mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turagushimiye ko wemeye kwitanga ku musaraba kugira ngo ubashe kuducungura. Uremera urakubitwa, wowe wari Imana rirema, ariko wambaye umubiri kugira ngo twebwe uducungure. Kandi waravuze ngo mu gihe cyose muzajya mubikora munyibuka, kugeza igihe zagarukira nk'abajyana mu bwami bwa. Turatuye kuri iki gikombe kugira ngo wikinywera wese uburwayi afite bwose akire. Turatuye uri bukinywere cyose ibibazo byose biremereye umutima we abone igisubizo, kuko umusaraba uvuze ngo byose birarangiye. Abadafite akazi babona akazi, abakora nibigende neza kubera kunywera kuri kino gikombe bize kugenda neza. Urakoze, tugushima ni mu izina ryawe rya Yesu Kristo. Amen. Bakabonerwa
ndaguhimbaza ndaguhimbare za mucunguzi imbabazi wange ukanyoza ukanyoza ibya ana Mwambuzi mwabambanwe ayarabutwaranezerwa nanjye umwihebe wowe nkawe untabara umboneza ndaguhimbaza Mucunguzi imbabazi wange ukanyoza ukanyoza ibya nakoze mu maraso avuye ndaguhimbaza ndaguhimbare za mucunguzi Mbabazi wangiriye ukanyoza ibya nakoze mu maraso avuye Mwami Yesu mwa nawe intama yangu ku Mucunguzi amaraso ya watuganye ayo watuviri ndaguhimbaza ndaguhimbare za mucunguzi imba Gucungura nabemeye kwizera umucunguzi ndaguhimbaza ndaguhimbare za mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza ukanyoza Zibja hana kose mumara so avuye ndaguhimbaza ndaguhimbari za mucunguzi imbabazi wangiriye
ukanyoza ukanyoza ana Mwami turagushima mwami w'abamuhabwe icyubahiro mwami w'abami nta yindi mana ihwanye nawe uri mwiza ibihe byose amaraso yawe tuyagahaye agaciro umubiri wawe tuhaye agaciro mwami nimba turiho turiho kubwo witanze nimba turiho turiho kuko ari wowe mwami imana wemeye guca mwami imana go kwambara ibicumuro byacu byishiraho kugira ngo twebwe tubashe kuba bazima uyu munsi turidegembya kubera kuko twahawe agaciro mu mubiri wa Yesu twahawe agaciro mu maraso ya Yesu turagushimiye kubimaze gukorwa ahantu turagushimiye mwami imana kubigiye gukorwa imbaraga z'umwuka wera kuri uyu munsi wa Pentecoste mana ziri hano ziri hagati yacu ari yo mwami imana tuzisabye kugira ngo ukomereze muri uyu mwuka mwami kandi byishimo n'umunezero bikomeze mwami bitugaragareho nkuko cyakirimo cy'umuriro bwagaragaye ku ntumwa mwami zari mu cyumba cyo hejuru uyu munsi natwe mwami turi mu cyumba cyo hejuru kandi mwami turi busoke tuvuga gukomera kwawe tuvuga mwami imbaraga z'umwuka wera tuvuga ko tutasinze tuvuga kuko mwami hari ibyo wakoze muri twebwe urakoze uragahora ku ngoma y'ubwami tugukomeye amashi mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze amen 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 dukomere imana yacu amashi menshi amashi menshi amashi menshi tubikomere imana urakoze cyane hallelujah Fasha tuzamura amaboko imbere y'Imana. Yazamure neza. Hallelujah! Umunsi wa Pentecost. Umunsi wa Pentecost, umunsi w'imbaraga. Hallelujah! Ngo bose bari bujujwe umwuka w'Imana. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, mureke tubabwire amagambo makeya. Ubu deja ndi mu ijambo ry'Imana, umwuka yatubwiye. Muri iminsi itatu twari mwo ya masengesho makeya turavuga make ayingenzi kuko ni ngombwa ngo twumve icyo mwuka wera yatubwiye igihe twasengaga ubu deja ninjiye mu nyigisho yese shimwe dushinye imana yavuganye natwe muri ya masengesho ni byinshi ngo ndavuga ibire bitorero nyuma nibyo buri wese yabwiye ku giti cye ariko turavuga mu bikeya mu by'Imana bwitorero kugira ngo tumenye uko dukomeza gusenga no dukomeza kwifata Imana yatubwiye kwirinza igikuba muri ritorero ko hari ababyeyi babiri bari bagiye kwitaba Imana ariko Imana ikaba ibarinze urupfu kugira ngo irinde abanyetorero igikuba rakoze umushumba banza navugaga nihuta kubera iminota mike dufite aho kwari imvugo y'Imana reka ngene muko bikwiriye amen nuko ashoboze naye mvuze ko Imana irinze igikuba mu itorero kubwa ababyeyi babiri bagiye kwitaba Imana cyakabiri hari izindi nzira Imana ifunguye muri ritorero ngo aremye amashimwe mashya kandi hari imbaraga zarwanije itorero mu gihe kirekire ariko kubwo iki gicaniro arazeyuye Imana yatubwiye kwikijije indwara nyinshi muri ritorero yatubwiye ngo igicaniro cy'iri torero kigiye kwaka kandi hano habaye ivuriro Mana naratubwiye ngo itanze imbaraga nyinshi muri iri torero iraguye kandi igaruye icyubahiro cyayo kuri uru rusengero Mana naratwihanangirije ngo twirinde kugatondetsa no kukanini naratubwiye ngo tugwize urukundo hagati muri twe amwe ngo amanuye imbaraga z'igitangaza kuri benshi kandi n'imbaraga zo kunesha ngo tube maso kuko mwuka wiratuzaniye agakiza wahagaritse umwuka w'ibisazi ku banyetorero bamwe na bamwe navuze ngo duhirimbanire kwezwa ku gato no ku kanini kandi twirinde ikigare yatubwiye ngo izanye abanyetorero bashya kandi b'umumaro yatubwiye ngo muri aya masengesho hari abantu Imana ihaye umugisha ukomeye
ngo yirukanye ubunebwe muri ritorero yibutse ritorero kandi tumye abatarishakaga barigana mana aratubwiye ngo isutse impano z'umwuka wera muri twe atubwiye ngo izamuye abantu muri ritorero ari kuzizamura izamuhanantura mana aratubwiye ngo hari hano hazaba worship team izahuruza amahanga tubwiye ngo iyi nyubako ijuru riyigotesheje urusinga rw'umuriro ngo mugiye kubona ibikomeye Imana igiye kuzakorera muri ritorero hari ibintu bishyashya Imana iremeye muri aya masengesho kandi bizatangaza benshi hari abantu Imana ikuyeho umwuka w'ubupfakazi hano hahindutse igondera buzima hari abantu data batwese ahaye umugisha w'ingendo hari abantu Imana ihereye akazi muri aya masengesho hari umuriro w'ububyutse Imana isutse hano kandi turasabwa kuwubungabunga Imana igiye guhindukirira muri ritorero ijuru rizanye ibihe byiza muri ritorero hagiye kwandikwa amateka Imana iduha n'umugisha ego imbaraga zatangiye kuzura mama Serena Hallelujah. Mumfashe dukomera Imana amashe bavandimwe. Nababwiye ngo umutima wanje uranezerewe. Kuko nari ngizi gihe abantu dukunda gusenga na turi bake. Mbabwira ngo ndarambiwe n'itorero. Tutumva Imana ivuga. Kabwiriza baririmbi bakaririmba ubundi muri Pentecoste mugire ngo nataye umurongo nta muntu winyaganyeza ngo agire ngo nasemba bwana wa wuzuye umwuka w'Imana abantu bazava ngo Imana iravuze haleluya murabiheruka mubiheruka he ko muntu asigagira gutya ni mu mujana rwaya madaimo oh yeah ivyo nivyo byabaga mwitorero rya mbere bose ngo buzu uyu mwuka wera bavuga mu ndimi zitandukanye kuko babihawe n'umwuka w'Imana urerirwa mu matei kuvuga mugenzi wawe wuzura umwuka w'Imana uruzura amashetani itorero rigomba kuvugururwa kandi kivugurura itorero n'umwuka w'Imana Numwuka w'imbaraga z'Imana. Ibi bintu byavuzwe kenshi. Ngo aha hazabivuriro. Dr. David yabiririmbye kenshi. Tutarubaka iyi nyubako. Imana yaratubwiye ngo tuzubaka inyubako tutazaho tuzayubaka. Ngo rizabivuriro. Umukozi w'Imana Imana yamubwira ngo tuzateme inkwi. Ngo tuza amasteri y'inkwi, amasteri inosi. Amastere hari abantu bazi ukuntu bagire ibirundo by'inkwi. Stere ugasanga ibirundo by'inkwi. Namastere barabyumva? Ngo umunsi amastere yashize yo gushira muziko cyangwa yo gucyana. Ngo Zayoni ngo ntabwa muri itorero nk'ayandi matorero nuko Imana yavugaga tutarubaka mu byukuri. Ngo stere zizabe nyinshi ngo habe n'abantu bakomeza gucana umuriro. Ngo kuri icyo gicaniro nihindwara zizakirira ubwo buhanuzi Imana yabutwibukije ejo bundi ngo hahari ivuriro Imana irabivuga ibice bibiri ibyakozwe n'intumwa ni ibice bibiri duhere ku murongo wa mbere ndasoma turasoma ahantu hatandukanye ariko turaza kuhavuga mu mwanya utarambiranye Yego umunsi wa Pentecoste usohoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo haboneka indi mizigabanije zisa n'umuriro ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo murongo wa kane niho mba natangiriye niho turi buganireho
haravuga ngo bose buzuzwa umwuka wera. Haleluya. Yeah, bose buzuzwa umwuka wera. Harufite igiswahili ansomera ko kantu ngo bose buzuzwa umwuka wera. Igiswahili ni gifaransa. Abantu babiri n'icyongereza cya gatatu aka kantu kavuga gusa ngo bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi kuko umwuka yabahaye kuzivuga naha murongo wa kane wahabonye aha dusomere mu gifaransa mu cyongereza mu giswahili utam kutamuka. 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 Kama roho alivyo wajalia kutamuka. Wote wakajazwa. Wakajazwa na nini? Wakajazwa na roho mtakatifu. Yego, pastor. Rampli di Saint Esprit. Esmira parle. Andotre langi. Gukumuka ya bibahaye kuvuga. Ninde wundi w'icyongereza hadoko tufite abongereza benshi erega mugomba gutunga ibitabo bitandukanye ni kuri kane kane murongo wa kane Holy Spirit Holy Spirit, hallelujah. Ako kantu ndagakunda niko nzi mu cyongereza. Holy Spirit. Vuga ngo Holy Spirit. Na ugatahane mu byukuri. Uvuge ngo batwikishe kuri Holy Spirit. Yesu ashimwe cyane. Wote wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ngo bose bari hamwe bahuje umutima. Imana iduhereze guhuza umutima mu miryango yacu. Ko mutavuga ngo amen. Hari kintu cyatunaniye kwakira ijambo. Nari mvuze ngo Imana ibahe guhuza umutima mu rugo rwanyu. Imana iguhe guhuza umutima nabo mukorana. Niho muzakorana neza. Haleluya! Imana iguhereze guhuza umutima n'abaturanyi bawe. Muhuza umutima. Kuko ni mutahuza umutima bagutera amabuye ukimuka kandi wari ukunzi wawe. Ube wuzura umwuka wera ubahindure tibaguhindure icumweru gishize twavugaga imbaraga ubu turavuga kuzu bukuzuzwa bitandukanye ahanga baravuga ngo kuzuzwa umwuka wera icumweru gishize twavugaga imbaraga twavuze dynamis Dynamis y'Imana harimo dinamo dinamo ni cyuma kimenagura amabuye akomeye ni moteri ikomeye twavuze kuko indege ijyana matona akomeye kubera moteri umuntu wa mbere wakoze imodokari yarayikoze abona ni imodokari nziza agerageza kuyihaya umurongo ngo igende Nta yerekwa rya mapine yari afite. Uwa kabiri niwe wagize yerekwa ryo gukora mapine. Bakoze mapine. Nanone bayambika ya modokari. Baragerageza barasunika. Ariko biranga. Uwa gatatu araza itera amarangi neza imera neza pe. Habura umuntu wakora moteri. Undi wakanahishurirwa no gukora moteri. Akora moteri. Amaze gukora motera ishira muri ya modokari nziza. Baratsa yanga kwaka. Hazundi wakane cyangwa wagatanu. Aravuga ngo hakeneye amavuta yaja muri moteri. Haleluya. Ubu dufite abakristo bafite za moteri zitakigira amavuta. Zamure Imana yaca amaboko. Dufite abakristo bambaye amakostime nkuko nambaye kostime. Bitwaza Bibiliya nziza cyane. Yewe bagashiraho n'igitabo cy'indirimbo. Yewe bafite moteri bafite ahantu basengera. Ariko amavuta yagize gute? Uratsa. Mavuta moteri yawe irimo itarimo amavuta uratsikaka.
imodokari iragonga dufite abakristo bagonze abo bakristo barahari ntabwo ari muri Zion ya Rubirizi ndavuga handi handu henshi muri Zion ya Rubirizi ntabagonze yo muza kugonga ntimwari kuza bashiza mavuta muri ya moteri bashiramwo kontaki irajuguma barongera baratsa amavuta kwira ahantu hose imodokari raka shofera aragenda haleluya nicyo kimwe n'indege indege ya ni ibintu bikomeye cyane biremereye amatone n'amatone indege zifita moteri zikomeye iraguruka ikaja hejuru y'ibirere dufite abakristo bafite moteri zare zikomeye nziza zihora zishashurwa zihora zikorerwa isuku isuku bayita vidange zihora zikorerwa vidange abo baraguruka baba muri yisi ariko bayirirwamo ntibayiraremwo niba abandi nababwiye ndababwira ngo ntibatinya abarozi ntibatinya ibya none ntibatinya ibyejo kuko bafite moteri bagurutsa bakarara mu ijuru bavugana n'ijuru bavugana n'Imana kuko buzuye Imana nimba vuga Imana nimba vuga mwuka wera ndavuga bwa butatu bw'Imana Imana data Imana umwana mwuka wera iyo niyo delega mwuka wera ni delega ni ambasaderi woherejwe ni urepresenta Imana data n'umwana haleluya ni ukorera muri wowe moteri yawe erega yo twaje hano tuba twaje kugira gute tuba twaje muri vidange tuba twaje koza za moteri zacu iyo dushizeho ibihe by'amasengesho abantu benshi batinya tuba twaje kugira ngo twozwe dukandwe n'ijambo ry'Imana buryo ijambo ry'Imana riragukanda yuri umuntu w'Imana riragukanda ukavuga ati uyu munsi ni njewe bavuzeho gusa ni wumva ijambo ry'Imana riri kikuvugaho uzamenye kuko moteri yawe ishaje ariko moteri nzima uravuga ati yego bavuze harandi mavuta ngiye gushaka bampaye amavuta moteri yanje ngiye kuyishyira mwandi mavuta haleluya hari umuntu wafashijwe ninde okomera Imana amashini mba wafashije Pastor Yvonne yavuze ngo dufite anniversaire umunsi torero rya Kristo ryavutse ni umunsi wa Pentecoste niho itorero ryavutse haleluya Yesu aravuga ngo si byiza ko si byiza ko nguma muri yisi nakoze imirimo ngiye kwa data kugira ngo data nababohereze imbaraga z'umwuka wera haleluya abohereze warakiriye mwuka wera ntarambeshe mwuka wera ntarambeshe kuko yavuye kwa data inama yarateranye mu ijuru baravuga ngo mwuka wera genda genda udafite bibiri yavuga ngo simba siga nk'impfubyi ngira ngo ni muri Yohana 14 simba siga nk'impfubyi mboherereje umwuka wera uzabana mwuka wera ukubyutsa ngo senga mwuka wera akakubwira ngo nugera ahantu runaka wifata ureke kuvuga hari abantu bakumvira ubusa haleluya haleluya shimwa Yesu Yesu yarakoze kuduha mwuka wera mu byukuri haleluya haleluya ndebye mbona amazi atemba komeza amazi ya mbere yageze mu bugomba mbari baravuga ngo ubu bugomba mbari bavuga ni abakristo bari muri maternelle dufite abakristo bamaze imyaka 30 imyaka 20 umwuka wabo w'Imana kuko iyo wakiriye Imana ukihana ibyaha Imana ikindi guhereza cyambere ni umwuka wera noneho umwuka wera ukugenda wumva ijambo ry'Imana no gusenga no kugendana n'abakozi b'Imana ni kugenda umwuka wera ugenda ukura mu mbaraga z'Imana mu rukenyerero naje gusanga narimbabwiye materineri nibwo bugomba mbari amazi yageze mu mavi ni primaire aba bantu turabafite benshi bahoze muri primaire batimuka amazi yageze mu rukenyerero ni secondaire
Uyu muntu abatangiye kuvuga icyongereza cyiza, abatangiye no kuvuga igifaransa cyiza. Niyo mwarimu adahari, umwana wo muri secondaire ashobora gutanga kuru. Turabafite hano mu rusengero bari muri secondaire. Eh, ni nka 70 ku ijana. Nta wabimenya. Bizwi n'Imana kuko ninde wavuze harya narimbabwiye. Hezekia bizwi n'Imana. Mu rukenyerero aragenda aya mbere ni aya kabiri ni mu mavi abana babwiye bari bo aya gatatu ni mu rukenyero ni muri secondaire. Rimwe na rimwe uyo muri secondaire shobora kuyobora materanira akayayobora neza. Shobora kuvuga mu ndimi. Shobora no kumutuma gusengera umurwayi ahantu. Kwambwa ati genda mu busanza ni wowe uyobora gahunda. Abandi bagira impamvu. Kuko amazi arabajana, hari imbaraga zibajana. Hageze ahantu, imbaraga z'umwuka wera ziramukoresha. Hallelujah. Komeza, turebe umuntu wa kane. Yongera gera indi mikono igihumbi. Avuga ngo umugezi ndabasha kwambuka. Mama zamura ukuboko naje wewe wankurikiye nakubonye uriya mudamu simba urumushitsi oya numushitsi Desire urumuririmbyima numushitsi Desire wowe ntumenya nabashitsi ariko yakurikiye namukuri namubonye umugezi abantu benshi bageze kuri uyu mugezi batinya koga kuko amazi aragarukira hano ayanda aragarukira ha ayanda arahanga aba secondaire nimugerageze namwe kwinjira muri university. Hallelujah. Hallelujah. Ngo anjana agerundi mugozi soma aho ngaho. Ngo anjana kumugezi. Yego. Yarabaye amazi menshi. Yarabaye amazi menshi yakwambukwa n'ubuntu uzikoga gusa. Hari imirimo ikorwa n'abantu buzuye umwuka w'Imana gusa. Hari urugamba rutarwanwa n'abantu b'abasevire. Rurwanwa n'abantu bazikoga bakambuka bakaja gutera hakurya. Hallelujah! Yego. Umugezi ntaba utabasha kwambukwa n'amaguru. Umugezi utabasha kwambukwa n'amaguru. Umugezi wambukwa n'abantu bazikoga buzuye imbaraga z'umwuka wera. Nibo barwana urugamba abandi bose batabasha kurwana. Aho bavugaga imbaraga z'umwuka wera. Anjana iruhande rw'undi mugezi. Ngo mbona amazi umuntu atabasha kwambutsa amaguru. Ariko wambutswa n'abantu bazikoga. Nibo abandi bamara maje. Bameze nka ba Eliya. Eliya aravuze ati uyu munsi biramenyekana. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Turi muri Pentecoste. Imana igiye gukoresha abantu bazikoga. Abantu buzuye imbaraga z'umwuka wera. Abo ni bo Imana igiye gukoresha ibikomeye. Abo ni bo bagiye gusengera indwara. Abo ni bo bagiye gusengera ibibazo bikomeye. Abo ni bo bagiye kumanura ubwami bwo mu ijuru. Kuko buzuye imbaraga z'umwuka wera. Ko turavuga imigezi. Yesu aravuga muri iki gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana. Ngo umuntu unyizera. Ngo imigezi y'amazi ngo izatemba. Iva mu nda ye. Imigezi y'amazi. Y'ubugingo. Itembe mu bugingo bwanyu. Nimwakire ijambo ry'Imana. Imigezi, ndavuga ngo imigezi y'ubugingo, imigezi y'ijambo ry'Imana, imbaraga z'umwuka wera, mwuzure, iyo migezi itembe, iyo migezi nitemba, nigatembera ahandi, ibyari byarapfuye birakira, haleluya, amazi ari hamwe, ntacyamara, amazi ari hamwe, ntakiza, ariko amazi atemba, akagera handi atanga ubuzima. Haleluya. Tanga ubuzima mu izina rya Yesu. Ayo mazi y'ubugingo azatemba ava mu nda yawe. Atange ubuzima mu rugo rwawe. Atanga ubuzima mu bo mukorana. Atanga ubuzima mu gihugu. Haleluya. Hari abantu bahora banihira igihugu. Bingingira igihugu. Kugira ngo igihugu kimere uko kimeze. Bingingira abayobozi bacu. Unyizera amazi y'ubugingo.
ongera usoma aho ngaho iyo ni Pentecoste turimo amazi y'ubugingo natembe mu mutima wawe amazi y'ubugingo imbaraga z'umwuka wera nizitembe mu bugingo bwawe yabivuze yerekeje kuri Pentecoste nimba tuvuga Pentecoste nukugira ngo two Pentecoste uyakira umunsi wakiriye Yesu nukugira ngo twongere twibuke imbaraga z'umwuka wera wongere wishire kumunzani urebe zandiririmbo waririmbaga kera wuzuye imbaraga z'umwuka wera urebe kwa kundi wasomaga ijambo ry'Imana imigezi y'amazi y'ubugingo yatembye muri wowe uraririmba indirimbo zidashira y'imigezi y'ubuntu y'ubugingo yatembye muri wowe usoma ijambo ry'Imana rikakuryohera y'imigezi y'ubugingo yatembye mu nda yawe urasoma ugasoma urasenga ugasenga ukumvugiye gusengera impfubyi ukumvugiye gusengera abafakazi ya migezi iratemba kirate ukwitemba niko mwuka wera guhishurira ibyo ugomba gusengera imigezi y'ubugingo yatembye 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 imigezi y'ubugingo kiratemba hari abantu bigeze bambwira ngo Imana yababwiye ngo iritorero ntirizatera imbere ndababwira nti njewe Imana yarambwiye ngo rigiye gutera imbere iryo ni ijambo ry'ubutsinzi ngo nibakubwira ngo urapfuye babwire ngo ndi muzima niba kubwira ngo uri mubi uvuge ngo mu bantu baremwe neza ndi ngarura haleluya ijambo ryica ijambo ryicirindi hari umuntu wambwiye ngo iritorero mu minsi mikereza baryashize ndamubwira ngo nta makuru yo mwijuru wa uri muri primaire uri muri primaire ndanamubwira nti umpaye amakuru ngiye gusenga hari amakuru bazaza bakubwira bituma usenga cyane jina la Bwana libarikiwe ndebera mu turangize muri Genesis iryo jambo numvise bakuvuga ko buzuye imbaraga z'umwuka we Genesis itangiriro ibyo narimbikeneye ibyo kumva abantu bavuga mu ndimi mpaye mbwiriza 41 yego mwami Mugabo utazi gusenga ngo ahera haleluya Yesu. Yesu haleluya. Kuko nta cyanditwa sengeramo. Aheruka se gusenga ryari. Mirongo ine na rimwe 37. Rekira kuriko naka kantu nako kaje mu mutima tuzabona hehe umuntu umeze gute umeze tuzabona hehe umuntu umeze nkuyu umuntu umeze nkuyu uri mu mwuka w'Imana tuzabona hehe umuntu umeze nka Yosefu Itorero rikeneye umuntu umeze nka Yosefu tuwe mu mwuka w'Imana. Uzi gutandukanya ikibi n'icyiza. Uzi cyo gukora mu gihe cyacu. Yosefu. Bibiliya itubwira ko Yosefu mu bantu mu bakomeye babahanga bari kuri isi. Niwe wayoboye za ministeri muri guverinema ya Farao, niwe wayoboye za ministeri zitandukanye. Ayobowe n'umwuka w'Imana. Muhaguruke dusenge. Tuzabona hehe. Zayoni. Dukeneye abagabo bameze nka Yosefu. Dukeneye abagabo bameze nka Yosefu. Nimba mvuga abagabo n'abakobwa n'abamama. Tuzabona umuntu umeze nka Yosefu wuzuye mu mwuka w'Imana. Ari we duhereza imirimo. Umuntu wuzuye umwuka w'Imana akora imirimo neza. Tasigana ntiyicuza. Ntiyicuza akora n'umwete kuko ari mu imbaraga z'Imana. Dinamisi y'Imana. Niyo nababwiye icyumweru gishize. Dinamisi y'Imana. Iterurira ibyo abandi bananiwe guterura. Umuntu wo muri primaire ntuzamubwira ngo aze guterura yaterura kagatuti ntabwo yagaterura shimwa Yesu shimwa Yesu shimwa Yesu yandirimbo ni yihe muso ya yindi inyuma y'ibicu inyuma ni inyuma y'ibicu inyuma y'igihe inyuma y'ibihe nicyo kimwe n'ibicu nyine nyuma y'ibihe turirimbe mureke aho umuntu ari haguma umucuranzi wacu bagiye none se mfizi byagenze gute
turahita dusenga mwuka w'Imana aradufasha abarubirizi twese abantu batuye mu kagari ka rubirizi tugende muri ekodimi aha bahite bahategura rwose nindangiza kubahesha umugisha umuntu wese atahe materaniro aratangira muri aka kanya ariko umuntu utuye muri rubirizi twese duhurire hari muri ekodimi ndibwira kuko abari muri primaire bavuye muri primaire abo muri secondaire baba bagifite amatwi yo kumva Zamura amaboko yawe yombi. Vuga ngo uyu munsi mwami. Uyu munsi mwami wabami. Uyu munsi mwami wabami. Bivuge neza ijuru riri byumve. Vuga ngo uyu munsi mwami wabami. Uyu munsi mwami wabami. Ndemeye. Ndemeye. Njewe ngarura. Njewe musore. Uri ngarura se? Oya vuga iki? Yawe hari ubuntu n'icyakwa ngo jewe ngarura kandi atari ngarura vuga ngo jewe ngarura jewe musore vuga izina ryawe reka kuvuga izina ryanye jewe ngarura jewe musore uyu munsi amateka yanje arahindutse arahindutse umwuka w'ubwoba umwuka w'ubwoba umwuka wo gucubagana Umwuka wo kunkubita hirya no hino. Umwuka wo kunkubita hirya no hino. Ndawanze. Ndawanze. Nduzu uyu mwuka w'Imana. Nduzu uyu mwuka w'Imana. Nduzu uyu mwuka w'Imana. Nduzu uyu mwuka w'Imana. Nduzu uyu mwuka w'imbaraga. Nduzu uyu mwuka w'imbaraga. Ubunebwe. Umwuka w'ubunebwe. Umwuka w'ubunebwe. Ndawusohoye mu rugo rwanje. Ndawusohoye mu rugo rwanje.
usohoye iwanje na usohoye iwanje umutima wanje umutima wanje wuzuye imbaraga zima wuzuye imbaraga zima umutima wanje umutima wanje uratembamo uratembamo amazi y'ubugingo amazi y'ubugingo amazi y'ubugingo amazi y'ubugingo giye kwambuka umugezi giye kwambuka umugezi utambukishwa amaguru utambukishwa amaguru wambukishwa wambukishwa imbaraga z'umwuka we imbaraga z'umwuka urakoze mwami w'abantu urakoze mwami w'abantu nakiriye pentecoste nziza nakiriye pentecoste nakiriye imbaraga z'ijuru nakiriye imbaraga z'ijuru nakiriye imbaraga z'ijuru nakiriye imbaraga z'ijuru bayicare mwe gisha bayicare mwe gisha mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu amen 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 reka turebe nimba hari mwene data utarakira Yesu nk'umucunguzi we mwene data uyu munsi wa pentecoste Wabutarakira Yesu ngumucunguzi wawe tera intambuze hano imbere tukwatuze wakire Yesu uvuka ubwa kabiri Pentecoste nukuvuka kwitorero nukuba umukristo nyawe va mu idini ngwino kwa Yesu akira mwuka wera nimba utarakizwa ngwino Yesu agutegeye amaboko Imana ishimwe kuko twese kwakiriye Yesu ngumucunguzi wacu Bene data batarabatizwa musore musange musore hariya nabonye abasore batatu bane musange musore abashitsi bacu Jado bagusange muri kariya kazu abatuye mu kagari ka Runezi tugende muri ekodime y'abana abandi nimuzamura amaboko mbifurize umugisha w'Imana mbifurize umugisha w'Imana Ubuntu bw'Imana no kugira neza kwa mwuka wera ubutatu butagatifu bw'ijuru Imana data umwana n'umwuka wera barinde umutima wawe barinde urugo rwawe ubwiza bw'Imana bugutwikire ibyo uzakora byose ubone kugira neza kw'Imana kuva none kugeza iteka ryose amen mutahana amahoro y'Imana mutahana amahoro y'Imana ntana amayindi tugiye gutegura amateraniro y'abandi kuwakabira amateraniro meza kicu kukwezi n'ukwezi ko kuganirizwa